mwanezerewe se kibazo usigaye ubona niburishije akazi kahe ari karema ewa nambandushe azikiranye twarakiranye kinyuma kinyumufunge man kinyumufunge okay aka nagahe rero kugira ngo tuganire umva kuko buriya bugore bwanjye buri mu rugo urabizi utangiye kuzamura umutwe se ntabwo kandi kumfatanya nabo utangiye kumfatanya nabo numvise harimo akivumbura ngo ugashaka kuvamwa rurabo kagiye kagasiga oya niko turabishize hasi icara hasi cagake ngo bashaka kwivumbura ngo baze muri iriya nzu yagiye se yatwiba umwe muri bo yivumbura nashaka kubana ngo na mukeba we nashaka kubana nanjye mu nzu basohoke bagende ubu barihe mu butiko ndashaka ko bose basohoka muri iriya nzu bose bagashaka akazi urabona ukuntu maze kumera nawe wagira ngo mwese ni murya cyangwa wasanga nawe ujya ubendereza kuko ntabwo woroshye bajya bakubwira ko batera amahane bajya bakubwira ko batera amahane ntabwo woroshye nawe nimba wumva noroshye rero ubu bari kureba isi zasho duhora tubabuza none dukora iki n'umushiki wacu sasa shaka ko buhaguruka bwose bukajya gushaka akazi ntabwo bazajya birirwa barya gusa bareba TV bamara umuriro zipire ko dukora tuzatubishyura uzakora mwenyine hari ikibazo cy'imbaraga mwabazanye ngo babe umutako hariya reba ariko n'imbaraga zacu utangiye kubavugira nawe utangiye kubavugira yes wowe tujya twumvira ntabwo turi nawe ugira amatiku kandi uri umuntu aho yangiye gushakisha inzira bashaka akazi sinzajye mbashanga hari haruguru bicaye bose uza amabire ariko uzi umugore yicara hari yicara uzamuhahira amazi kimwe cyarabyibushye kimeze ngo reba ariko ubundi murarya rimwe na rimwe aha ariko ibaze ibi ngibi sinzi rero wasanga ari mpamvu bari bakubwira ko mbatesha umutwe wenda bagiye uretse nzakwereke noneho nangira gabanya akarongo ko tuvukana ngiye ko muzi ko gabanya akarongo genda ni iki nkora kibi uretse noneho naje nge mpangana nabo sibyo gabanya akarongo ndabusura nawe uri kuri umugabo ugiye wumva gabanya akarongo manza gusobanurira wowe gati uyu nagabanya akarongo ako karongo mpamvu ni uguca stop ubundi iyo bashyizeho umva ntabwo uzi oya reba uri kubona hariya look up there iriya sitarafe iyo hagezemo rege urahagarara rero nugenza gake noneho ushatse kuvuga ko ngewe nemera mushiki wacu akadutegeka wowe mukuru ariko oya ariko atubwira n'inama mumvire cyangwa musohoke haraniye sisa hari iwacu yewe uyu natakumve ni akazi yewe n'undi muntu abaho okay ubu bari mu biki tugende tujye kureba tugende turebe tugende turebe ngendemera uko ngezeyo nkareba ngendemera uko ndebye ukuntu ibintu bimeze tugende turebe icyo bari sisita unabwira ubu batetse ubabaze ibiryo urebe ko hari ubiza tugende turebe ni nkwiruka muzajyana na tugende sitina
Ono mfite ubuto bwo guteka ariko turaza guteka nimugoroba nta kibazo. Shana wanjye wafu rwose ndutuma guteka uranyisha. Ahubwo se we uriya noneho n'abataha turabakira batashe tutatetse. Ni akazi kabo baritekera. Yesu uriya mukobwa none ntabwo twamukira. Nanjye ibyo ibyo ngibyo ugomba gukora akazi kaduhisha valere nk'umuryango wacu. Urongera ishizemo y'ishoho n'ukuntu batayikunda. Ubu wazimye TV ko ni akazi kabo. reka bazi baravuga ngo umuriro ngo twawumaze ngo barazana bire nyinshi. Gusa nanjye ndabemera. Niba ku mpamvu turahita tubikuramo. Shamba mumbabarire pe nabanje kureba Florine na Jeanette. nakubwiye aha ubu nurukubona inzira mfite urukubona mperuka kurya bro. umuntu arakora iki koko? urukubona mperuka kurya umuntu arakora iki? irate binyweke yirirwa ngo twayiguze umva akamwereka ibintu tugiye kwikorera. uzi amabire turi hano uzi amafaranga tubiherutse kamwereke njye yirirwa ari kureba ngo Flo na Jeannette n'isoni sha ndanaryaho n'umunyenga yirekera ngo umutima amaboko yacu ntibigutunga maze bikwiye nutere ubutiza abakurambere b'intwari bitanze batizigama baraguhambuza uburekure ubukoroni nk'amatsi ibihugu byayogoje Afurika yose n'uraganje mu bwigenge n'ubere ubutiza nibega sugira shawakwibuka ibice byose ariko wayireba